ntabwo nabashije kwakira gutwita inda ntari niteguye. Nubwo narayitwite irakura kira amezi 9, igihe nyine cyo kubyara kiragera, kigeze nyine ndagenda ndabyara bisanzwe, ndangije umwana nyine musiga aho namubyariye ndataha. Uyu ntabwo namwishe, ariko ntabwo yabayeho, yarapfuye. Nyine naragiye kuko atari mu rugo, naragiye ngiye kumutora, nsanga nagihumeka, ngira ubwoba ndicecekera. Mubyara wanjye nyine ahanyura, anyuze aramubona, araza aravuga ati, bitewe n'uko yari ariho igitenge cyanjye, araza aravuga ati, ni ibiki wakoze? Avuga ati, nyine ni uko biriya byagenze. Hanyuma avuga ati, mwe tugende tujye kuri polisi ujye kubisobanura. Providence, Karere ka Rulindo, Kabushoki, 25. Ndi hano ku bw'impamvu z'icyaha nakoze cyo kwihekura. Ntabwo nabashije kwakira gutwita inda ntari niteguye. Nubwo narayitwite irakura kira amezi 9, igihe nyine cyo kubyara kiragera, kigeze nyine ndagenda ndabyara bisanzwe, ndangije umwana nyine musiga aho namubyariye ndataha. Uyu ntabwo namwishe, ariko ntabwo yabayeho, yarapfuye. Nyine naragiye kuko atari mu rugo, naragiye ngiye kumutora, nsanga nagihumeka, ngira ubwoba ndicecekera. Mubyara wanjye nyine ahanyura, anyuze aramubona, araza aravuga ati, bitewe n'uko yari ariho igitenge cyanjye, araza aravuga ati, ni ibiki wakoze? Avuga ati, nyine ni uko biriya byagenze. Hanyuma avuga ati, mwe tugende tujye kuri polisi ujye kubisobanura. Ndangije nyine ndagenda. Yabonye umwana aho nari namusize. Naguye nizwe, ntabwo nigize mwica. Ntabwo ariho. Ntabwo nzi icyamwishe, gusa njye ntabwo namwishe. Ntabwo nzi icyamwishe, ariko yari yavutse ari muzima, ariko ntabwo yamunize. Nanjye ubwanjye nari mfite kwiheba gukomeye, kuko nanjye ubwanjye ntabwo nifurizaga kubaho rwose. Nari naniwe kwakira ibyambayeho. Oya, kugira ngo intere
nari najya ahantu nagiye gutaha ubukwe, turangije turahura du wenyine turatahana, kuko muri karitsiye nyine nari mfite undi mwana. Mfite undi mwana araba uri kubona umuntu yabyaye, nyine ahura n'ibigeragezo byinshi cyane. Abahungu benshi barazaga bansaba ko turyamana, ndetse n'abagabo bafite abagore ngo nyine nkabangira. Ndangije kubangira wa muhungu nyine tuvuye mu bwa bukwe dutahanye, wa bandi babona yuko hari yuko we yuko ngiye gusambana nawe, kandi ubu naranze uko dusambana. Arangije nyine ba bandi barafashe baratwirukankana, badukubita imihembezo, badutera n'amabuye, ndirukanka nirukankana nawe. Ndangije kwirukankana nawe tugera nyine ahambwira ati rero ndashaka ko turyamana. Ashambwira ati uhapi ntabwo bishoboka. Aravuga ati ngewe wenda bishaka. Ambwira ati none se basi ufite predasi? Ambwira ati nawe mfite. Bitewe n'uko byari bibaye nijoro mbona n'ubundi nta shingiro ndi bubone, mbona n'ubundi nta kuntu navuze induru muri iryo joro. N'ubundi bavuga ati umuntu w'umukobwa isarakiye niyumiye kuryamanira nawe aho ngaho. Nibwo nahise mpuriza mu gukuramo inda. Yari umukobwa. Yari umukobwa. Ntabwo byabura kumutekerezaho, n'agahinda karanyicangira kwicuza gukomeye cyane mu mutima. Yaba byashokaga wenda akaba ariho nkongera nkamubona cyangwa se akagaruka, nuko nyine nuko bitashoboka. Ariko nifurizaga kubaho rwose, nari naniwe kwakira ibyambayeho. Oya, kugira ngo ayimpere nari najya ahantu nagiye gutaha ubukwe, turangije turahura du wenyine turatahana, kuko muri karitsiye nyine nari mfite undi mwana. Mfite undi mwana araba uri kubona umuntu yabyaye, nyine ahura n'ibigeragezo byinshi cyane. Abahungu benshi barazaga bansaba ko turyamana, ndetse n'abagabo bafite abagore ngo nyine nkabangira. Ndangije kubangira wa muhungu nyine tuvuye mu bwa bukwe dutahanye, ba bandi babona yuko hari yuko we yuko ngiye gusambana nawe, kandi ubu naranze uko dusambana. Arangije nyine ba bandi barafashe baratwirukankana, badukubita imihembezo, badutera n'amabuye, ndirukanka nirukankana nawe. Ndangije kwirukankana nawe tugera nyine ahambwira ati rero ndashaka ko turyamana. Ashambwira ati uhapi ntabwo bishoboka. Aravuga ati ngewe wenda bishaka. Ambwira ati none se basi ufite predasi? Ambwira ati nawe mfite. Bitewe n'uko byari bibaye nijoro mbona n'ubundi nta shingiro ndi bubone, mbona n'ubundi nta kuntu navuze induru muri iryo joro. N'ubundi bavuga ati umuntu w'umukobwa isarakiye niyumiye kuryamanira nawe aho ngaho. Nibwo nahise mpuriza mu gukuramo inda. Yari umukobwa. Yari umukobwa. Ntabwo byabura kumutekerezaho, n'agahinda karanyicangira kwicuza gukomeye cyane mu mutima. Yaba byashokaga wenda akaba ariho nkongera nkamubona cyangwa se akagaruka, nuko nyine nuko bitashoboka. Ariko